ubizwane natwe mu kiganiro waramutse Rwanda tukomeje kukwifuriza ibihe byiza ariko amakuru yacu uyu munsi cyangwa se ikiganiro cy'uyu munsi nkuko muri iyi minsi nyine mumaze kubibona turimo turibanda cyane ku cyorezo cya corona virus ibyo tugana byose turabihuza n'icyorezo mu Rwanda amaze kugaragara abantu bagera kuri 7 banduye icyorezo cya coronavirus ku munsi w'ejo hagaragaye abagera kuri 2 aho rero harimo umunyarwandakazi w'imyaka 31 akaba ari umugore umugabo uherutse kugaragara nawe yaranduye akaba kandi n'umudage w'imyaka 61 nawe wari uje mu Rwanda avuye mu Budage agaca Istanbul muri Turkiya akagera mu Rwanda kuri ubu ngubu harabarwa abantu bagera kuri 7 imyitwarire ya buri muntu wese kugira ngo atandura kino cyorezo irakenewe bamwe mu bibandwaho cyane harimo n'abakoresha umuhanda bagenda mu muhanda batwara abantu abamotari nibo navuga ngo tujye kwibandaho cyane turi kumwe n'umuyobozi w'urwego ngenzuramikorere rura bwana Patrick Nyirishema twongeye kumuha ikaze urakoze cyane twari tubonye itangazo mwaraye musohoye rireba cyane abamotari ariko cyane cyane kasike ndabona hari niyo wagendanye izi mpinduka zihari n'izihe urakoze cyane nasanze ari byiza ko mu by'ukuri nanayizana kugira ngo nsobanure neza n'abantu babone icyo turimo kuvuga iyi kasike nta n'ubona yitiye niyanjye nkoresha icya mbere twasabye ko guhera uyu munsi ikirahure wundi kiba kiri hano imbere gikurwa ahantu hose ugiye gufata moto uraza gusanga yuko moto ikirahure gisanzwe gihari umuntu kiba kiri ku maso w'umuntu cyakuwe impamvu nuko twasanze icyo kirahure iyo umuntu ari kuri moto yakoroye ari kuri moto agikororeraho kandi kiba cyegereye ku maso gishobora no gukora ku maso w'umuntu twasanze ari byiza yuko gikurwaho abamotari bo barakomezamo bambara kasike nkuko bisanzwe ni kiraro gihari kugira ngo kimurinde umuyaga kubera ko ari utwaye ariko kumugenzi twasanze kugikuraho byadufasha kwirinda kandi ntacyo bitwaye icyo ni icya mbere icya kabiri twasabye yuko umugenzi najya kuva mu rugo witwaze agatambaro agatambaro akariko kose nanjye nakitwaje hano umufuka noneho mbere yo kujya kuri moto ufate ka gatambaro ugapfuke ku mutwe wawe nuko ngiye kubikora ubu ngubu uburyo bworoshye gatambaro ugafata ku mutwe ukagapfuka nk'uko mbega umuntu yapfuka bisanzwe noneho ukabikora ku buryo ubona ko ukagupfuke neza noneho ya kasike wayambara ukayambara hejuru hejuru uvuze ko iyi kasike itagomba gukora ku mubiri itagomba gukora ku mubiri nicyo twasabye ko abantu bakora nanone impamvu yabyo irumvikana ni ukugira ngo abantu umuntu umwe ye kuyambara imukoze ku mutwe nawe ukayifata icyo nicyo twasabye icya gatatu twasabye yuko nk'uko amabwiriza ya minisante yadusobanuriye gukaraba intoki mbere yo kujya kuri moto niba uvuye mu rugo karaba niba wari ahantu mu biro karaba cyangwa se ukoreshe wa muti niba wari ahantu mu iduka se ahantu hose hasigaye hari imiti yikoreshe ujye kuri moto nuva kuri moto nanone wongere ukarabe kubera iki kubera yuko ya kasike wayikozeho kandi uko dusobanurirwa nuko intoki ni mu buryo icyorezo gishobora kuva ku muntu umwe kijya ku wundi nuvuga ngo ukora ahantu niba handuye ukikora ku maso nawe haba ari amahirwe haba hari ibyago by'uko nawe ushobora kwandura impamvu dusaba yuko ukiva kuri moto wajya ahantu hafi ushobora kubona wa muti ukawukoresha cyangwa n'amazi ugakaraba ndetse twasabye n'ahantu hose moto ziparika ari nyinshi tuvuge nka Nyabugogo hari ahantu moto ziparika hazwi bene aho hantu naho hashyirwa amazi ariko birumvikana ntago umotari wenda niba gufashe iwawe cyangwa gufashe ahantu hanze y'ahantu ukorera birumvikana ko nta mazi ari bahari birasaba ko nawe byitwararika niba hari ahantu wari usohotse niba ari ahantu wari ugiye niba ari mu isoko niba ahantu hose hasigaye ari amazi muri iyi minsi tubyitwararike
twirinde kugira ngo icyorezo cyakomezamo gukwira ku isi. Hari ikintu turimo tubona ingamba zirimo zirashyirwaho ndetse abantu bakanungurana n'izindi buri munsi, ari ugasanga hari abantu bameze nk'abatazumva cyangwa batarimo bazitaho. Birashoboka ko wenda bataramenya ubukana bw'iki kibazo, cyangwa se n'umuntu ashobora kuba ari muri we adakunze kubanguka mu kubahiriza gahunda. Ese harakorwa iki kugira ngo n'abamotari bakurikiranirwe hafi? Umugenzi arasabwa iki? Abamotari bwabo barasabwa iki? Icya mbere, abamotari barasabwa gukora isuku ndetse na miti n'abandi bose bafite nabo twabakanguriye kuyigira no kugira isuku. Ibyo byo turabikurikirana na federasiyo yo twarimo tuganira abamotari, turakomezamo tubikurikirane. Ariko noneho ahatugora cyane ahubwo ni ku mugenzi. Kubera ko umugenzi agomba kugira uruhare rwe kandi akicunga. Kubera ko ntago zacunga wa mugenzi yuko yavuye kuri moto ngo yakarabye. Kandi mu by'ukuri ari byo bifite uremere cyane. Ariyo mpamvu dukangurira abanyarwanda bose. Ntago turi mu bihe bisanzwe. Iki cyorezo kiri ku isi hose. Ni ukuvuga ngo wowe uruhare rwawe kwirinda, uburinze n'umuryango wawe, uburinze n'igihugu. Kubera ko umuntu umwe iyo yanduje undi akanduza undi akanduza undi, icyorezo gikwirakwira hose. Ni ukuvuga ngo uruhare rwawe ntago ari ubuzima bwawe wenyine. Ni ubuzima bw'abo mubana mu rugo. Niba wanduye uraza kwanduza abana bawe, uranduza ababyeyi, se niba ubana n'umubyeyi uranduza. Ni ukuvuga ngo tubizirikane, tumenye yuko nta muntu ugomba kuza kugucunga, kukwibutsa yuko ugomba gukaraba. Birumvikana hari ahantu ujya kwinjira wenda hakaba hari umuntu ushinzwe umutekano akavuga ati banza unyure hano icyo gihe, ariko n'ahatari ubyitwarike. Niba ugiye ahantu mu bwiherero karaba, niba tubigire muri twebwe. Ikindi tunirinde kwikora ku maso, kuko iyo ugize ahantu ukora ugakora ku maso uba ufite amahirwe yo kwiyandura. Nibyo dusaba kwandura, niyo mpamvu dusaba abagenzi kwitwararika. Niba ugiye kuri moto ukayivaho, wirinde kwikora ku maso, ubanze ushake amazi ukarabe n'isabune, nk'uko nyakubahwa Perezida wa Repubulika yabitweretse. Yatweretse urugero rwiza n'uko tugomba gukaraba n'isabune, noneho ubone gukomezamo indi mirimo. Ejo twabonaga mu mujyi abantu dusanzwe tumenyereye mu mujyi rwagati, ngo ndavuga hariya muri Nyarugenge, atari uko bisanzwe. Ukabona ko nyine umujyi urimo abantu bakeya. Ese wenda no muri cya cyifuzo mwari mwahaye abantu kudakora ingendo zitari ngombwa, kirimo kirubahirizwa, bimeze bite? Uko dukurikirana transporo cyangwa se ingendo z'abantu, bigaragara ko abantu batangiye kubyubahiriza, kugabanya ingendo zitari ngombwa. Kuko turabibona na federasiyo y'abamotari twaraganiriye, baratubwira bati abagenzi babaye bakeya, nabo barimo kubibona no mu mabisi ni kimwe. Ariko ni byiza, kuko ni mu buryo bwo kugabanya ikwirakwiza ry'icyorezo mu bantu. Ubu rero turakangurira abantu kugira ngo nk'uko batangiye kubyubahiriza ukomeze mu byubahiriza. Ikindi nakongeraho, hari igihe abantu bamenyereye akantu kose n'urugendo rugufiya ufata moto, ubyirinde. Niba ushobora kugenda ahantu iminota 15 ufite umwanya, genda n'amaguru. Kuki ujya kuri iyo moto? Mbega ni uguhindura ibintu uburyo twabikoraga tubigahinduka bitewe n'icyorezo n'ibihe turimo. Ahantu uvuga ngo uvuye hano ngiye hariya ugahita ujya ku kamoto kubera ko kihuta. Magana atatu nta kibazo. Magana atatu yonyine, kwihuta tubigabanye. Ahubwo tube bazima, twirinde kwandura, tukurikize gahunda, tugabanye ingendo zitari ngombwa. Naho ugiye kugenda ushobora kugenda n'amaguru umwanya wo kujya muri bisi cyangwa moto. Aho wenda urugendo ari rurerure ugomba gutega, birumvikana, ukore bya bindi byose amabwiriza yose yatanzwe kugira ngo twese twirinde. Rwanda n'abavuze ngo haguma amagara, amagara niyo y'ingenzi. Twizere ko bari bubikurikize. Abamotari, ingamba murazumvise, mukureho icyo kirahure kuri kasike y'umugenzi, kandi natwe abagenzi twibuke agatambaro tuzajya tubanza mbere yo gushyira muri kasike. Reka dushimire cyane Bwana Patrick Nyirishema, umuyobozi wa RURA. Mwakoze kubana natwe. Murakoze cyane. Reka tunasoreze ikiganiro cyacu. Turashimira cyane mwe mwese twabanye muri iki kiganiro. Mukomeze no kunogerwa na gahunda zitandukanye Televiziyo Rwanda yabateguriye. Nibuke gukaraba mu ntoki.